Nyakwa Perezida wa Repubulika abayobozi bambwira ko ngo ari umuvandimwe wawe. Ye ariko ibyo ntawe ibyo nakubajije. Nakubajije ngo umupfaniki. Nta gihari. Kuki zatari byo wavuze? Ko ibyo nakubazaga. Umbabarire nyakuba Perezida. Icya kabiri. Yaba tugira icyo dupfana yaba agira icyo apfana n'undi wese. Yaraje gusasa abona umutungo aho atenda ujyanye yitwikiriye inzego za leta ajya muri amburera inzego za leta nyuma muri komite y'akarere ka Kicukiro kuki umutungo uwo mutungo kuki awushaka wikehure ni iki harimo iki ashaka gutwara muri uwo mutungo nicyo natwe twabajije ministre ubu hari abantu bagenda mu muhanda akabona gusa inzira ahagaze akavuga ati ndayijyanye niho nshaka kugera ndashaka kugera agomba kuba hari ibintu dasobanura neza yaraje gusa agera ahantu hari umutungo ati ndawujyanye nyakwa Perezida wa Repubulika niko byagenze kuko ubundi iyo mitungo niyo igiye kubarurwa hari habaho raporo y'umudugudu akagari niyo murenge bigashyikirizwa akarere izo raporo ntazabayeho yaraje gusa yageze ahantu Ara abantu bayibagamo iyo nzu cyangwa yego hari mu mupangaye ndetse n'inzego za zibanze ni na polisi badufite raporo nayo bakoze basora mu mupangaye waruyirimo mbere y'uwo nguwo warurimo ariyo bavuze ngo yitwa Eugene mutanga na Eugene bonza zajya kubariza menye icyo dupfana nacyo ntabwo muzi cyo ntabwo muzi icyo dupfana abo muri RDB bavuze no akora muri RDB yego niko abayobozi bambwira aha dede wa Kicukiro nubimbwira babimbwiye ndetse na cyane muri office uri hano ariko cyangwa wabikurikirana inde yes o Lieutenant Kano Kanangoro muzi avane damuzi aha ay nabikurikirana afande yes mubikurikirane yenda yahariye nefti cyazo cyakabiri na ntabwo tutahira wowe gusa vuga ibyo uvuga urangize niho nakubiye ngo uhutishe ibyo uvuga nibiki ikibazo cyakabiri niki cyakabiri ne nyakwa Perezida wa Repubulika hashize imyaka 30 dufite umutungo wa mikayitse komesari Kigali datahuriyeho n'abavandimwe bane n'undi wakwambuye nawe yego okay genda byose bimubwire babikurikirane byose ari ibyo akozanya kwa Perezida Repubulika kwanza nawe ufite ibibazo nyakubahwa Perezida ndagira ngo mundenganure nararenganye genda impfubyi banza ufuga amazina yawe nitwa Bamire Fonzina hanyuma ujye ku kibazo cyawe ko giteye tumva mwabi wacu ari hano ubunyogombe umudugudu wa Kigabiro umurenge wa Ruhango data yari afite abagore babiri umugore mukuru
ahabyara abana babiri n'umugore mutonya ari wa mamari atubyara turi abana batatu twese turi abana batanu none twese twabuze iwacu kandi tuhareba uturya n'uwita masenge afindimwe na papa ariko bavukana kwa nyina papa ni ikinege ariko muri iyo sambu akaba hari uruki ari habayemo imanze ebyiri urubanza rwa minister ikibazo cyawe reka tugikemure neza ku buryo tujyanye muri ministeri ya justice cyangwa n'umuvunyi mu muho umuntu bicane nawe mumenye imiterere y'ikibazo mushaka ko mufasha kugikemura byagaruka hano ri ruhande hagira mushaka umuntu mwamuhaka Murakoze nyakuba president wa Republika nitwa Janine Mutoni Wase nturuka mu karere ka Ruhango umurenge wa Byimana Uko mundeba hangaha ntewishema no kubashimira uburyo mutahwemye kuturema mishyizere ndetse n'ubushobozi nk'urubyiruko cyane cyane abari n'abategarugori mudushishikariza yuko tugomba kwikorera tugafatanya n'abandi mu kubaka igihugu cyacu no kwiteza imbere Ni muri urwo rwego mu 2008 twashinze umuryango witwa Azizi Life wari ufite intego zo guteza imbere ababoshyi bagaseke ari nawo mwihariko w'akarere kacu ka Ruhango uwo mwuga rero waduteje imbere kuko dutangira twatiraga icyumba kimwe kirimo ameza mato amwe bariraho muri salo n'aka etajeri gato twabikagamo ibintu byacu ariko ubunyakubahwa president wa Republika twiteje imbere kubera gaseke twabonye ahantu dukorera dukodesha aho twishyura 500,000 ku kwezi ariko si icyo gusa kubera umusaruro uturuka mu gaseke turi kwiyubakira inzu izuzura ifite agaciro ka 250,000 hano mu karere kacu ka Ruhango dufite abakozi 33 bahembwa neza ku gihe kandi bahoraho dufite abanyiboshyi babagore 724 biganje hano mu karere kacu ka Ruhango ndetse no mu gihugu muri rusange ibyo tukabibona nk'umusanzu ukomeye mu kubaka igihugu cyacu kuko abo badamu bafasha ingo zabo kwiteza imbere aho banahanga imirimo iciriritse ku baturanyi babo ndetse bakaba n'iya mbere mu gutanga mitiwere kohereza abana ku mashuri no kubahiriza izindi gahunda za leta zigeneye kwiteza imbere nyakubahwa perezida wa Republika ibyo bintu byose twakoze ntago twari kubigeraho tutari mu gihugu kirimo imiyoborere myiza umutekano ura